adutwoyunze bakobwa aduteye agahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe I'm going to go to the house. Yari kinsina diplomate. Diplomate. No. Nze naririmbye indirimbo y'Ikinyarwanda. Yego. Kinsina ambwira ati nta yindi ndirimbo waririmba itari yo. None se ndirimbe n'indirimbo y'umuhanzi bitazaho. Dove kanse ke donna ke. Je répète un chapeur, mais la chance m'apporte à ton cœur. Je quitte ARG, quitte Roma, tu charbons ma lèvre. Ok, hey, Kadijus, je fais tout bruit comme les ambulances. Et si je m'éteins dans les silences, j'aurais été élément en filante. C'est parce que j'ai notre personne. Je fais les choses à toi pour que l'on exonne. Personne ne va là où vraiment personne. Est-ce que tu t'aimes avec qui reste? Ouais, hey, yo, allô, allô, allô. Is in the love to me, hello. Hello, c'est qui c'est ça? Oh, it's in the body, man. So, in the limbo, are you away? Which is your hands? How often are you feedback on your back? Okay, good. Yeah, bambwiye courage. Yeah. Bandi nyarekunda. Akabenshi navuga mu munsi zanje bari babizi. Yo ndukwandika indirimbo nkunda nyine inama tu. Abantu bari kwumva. Bambare bahama inama ikintu wabigenza. Mbere tugenda neza bambwire ndabikunda. Ubwo nyine babanje kwumva bamwe barambwira courage. Iyo haje inama igukasi kakubwira tundi nkawe ubwo ikintu uri murabizi cyangwa uzabona uzabishobora. Ubyakira gute? Yego uko nabipanze sibe bari ko bigenda bisaba ko nabipanga cyane ngo bishire umwanya munini ahubwo nkomeze imbere nkaba ahubwo ready y'ikintu ndi buhure nacyo cyabikingonga nkamenya ko ni handling ubundi ngakomeza muzika ni ikintu kigoranye cyane kiragoranye cyane so nk'ikintu kimaze kugora muri muzika utari witeguye niki ikintu ntari niteguye ni promotion numvaga nyine kuri numva nkunda kuririmba niki nzaza mu ndirimbo getiti nga nawe ako kanya ariko wumva nuza kubwira mugani wa big man ariko gati ese ubwo nkawe kweli ubona zabishobora ubona bizava hanyuma sasa how do you ni gute ushaka opportunities ubwo nagute nyine nk'ubu ngubu uramutse wumvishije ko hari ahantu hari amahirwe icyo gihe wabigenza gute amahirwe ameze gute mwa ya promotion competition okay reka nkubwire mbere yuko umuntu agupromotinga ubanza ukamwereka icyo wowe ufite urakoze bixis ariko nagerageje ibintu by'ama competition cyangwa se nkumva ngo hari amahirwe runaka nkaba ndirukanze ariko nagenda mbikora gutyo nibikunde tu ni nk'ayo marushanwa wigeze kwitabira ku bwawe ukabona biranza ukubitwe harebe inziga hari amarushanwa yigeze kuba y'umproducer ukomeye hano mu Rwanda bita I mean mu director Faizo
amwita Faizo habaye amarushanwa ya Faizo Talent Show. Haye n'amarushanwa ya Can See yabaye naragiyemo ndetse Rise and Shine. Yeah. Stand and Shine, ari Stand and Shine. Stand and Shine I think. Yeah. Naragiyemo ndatsinda sinigeze mbona ngo iki. Bya aha. Byagenze gute? Icyo gihe waratsinze wabayo. Natsinze rwose. Birangira gute? Ntamenya gute ntago mbe mbizi. Kutabajije se kutagiye kubaza kandi singata musa. Bimeze bitu. Ndagerageza kubaza undi nakuri urinjira nyine ngo nijye babutusha. Nka nyine ariko nyine bwo kwa nta makuru nyine no muri tuzi. Y'abantu batsinze uko byagenze. Narafuze ati ahisa. Icyo gihe wari wagiye guhatanira mu muyihe ntara makaye karere. Mujyi wa Kigali. Mujyi wa Kigali. Eh. Furugira narenze. Wabaye wakangaye? Ntabwo nzi ngo nabaye bakangaye gusa icyo nzi nuko napasinze. Wapasinze. Icyo gihe umujaji yari nde? Yari Kansina Diplomate. Diplomate. No. Muri abo bose ndi muntu ngo wahetaye muraruka ku buryo wari. Mbere yo kujya kuri stage, ninde wari ufitiye ubwoba? Na nyuma yo kuvuyo ninde wavuye ukavuga ati Imana ishimwe? Nta muntu n'umwe nari mfitiye ubwoba, urangira ka confidence kanjye nisanganyiwe. Yego. Nta n'umwe. Yego. Gusa akantu kankanze naririmbye indirimbo y'Ikinyarwanda. Yego. Kimseram girati nta yindi ndirimbo waririmba itari yo none se ndirimbe n'indirimbo y'umuhanzi bitazaho igihe mu Kifaransa itari ya indirimbo y'Ikinyarwanda irimo icyo geneye he kanibuke neza ndi komera shika mu Rwanda we wibarutse intwari Rwanda we na uzongera kugukoma mu nkokora Komeza twunge ubumwe dushyire hamwe dukomeze kumwe byagezweho bica u Rwanda turusigasire maze rusugire ibihe byose Rwanda we komera Rwanda we nyongi yaza hano none ni wiki yose je répète tant que tu hata afene menonte J'aurais pu m'entraper, partir avec un seigneur dans mon cœur. J'aurais pu t'échapper, mais la chance m'apporte à ton cœur. Je quitte ARG, quitte Alma, tu charbes à ma lèvre. Ok, hey, qu'à des jours, je fais tout bruit comme les ambulances. Et si je m'éteins dans les silences, j'aurais été élément en filante. C'est parce que j'ai notre personne. Je fais les choses à toi pour qu'on exonne. Personne ne va là, vraiment personne. Est-ce que tu t'aimes avec qui reste? Ouais, hey, yo, allô, allô, allô. Is in the love to me, hello. Hello, c'est qui c'est ça? Oh, it's in the body man, so. Hello, hello. Is in the love to me, hello. Hello, c'est qui c'est Biggie? Me fait ma vie en solo. Zahara, mais c'est une gueule. Ariko se nkugo uzi njewe hari bu ha hari bu hari man Sahara bizi ibyo bintu oh my god simbis aha wow ukimara kuri inandirimbo bayise bakubwira gute bayise bangomera mashi aba fana yego bundi bita ba ma green card de yego ya green card I think kuko cyana muri ne stage ikurikira so green card ka green yego wigeze wenda wigeze ugerageza kuri santirimbo za kera zimwe za kera nyene za zaba bacecuru basaza bakera bu samata jamatero gahinda na manyabo adutwuyunje ndibukobwa adute yagahinda mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe Mbe mutoni wacu mbe mico myiza sibira rimwe Yanimumumburize babyeyi Yanimumumburize bakobwa Ngo bahongeze ndabishimira Imana yo kundi gukora neza no mfite indirimbo Inandirimbo Do It ni nshyashya amashusho yarasohoka ku wa gatanu noneho nyuma yaho mfite indi yitwa Motari nayo izahita isohoka hamwe n'amashusho yayo ngiye gukora nyine cyane Motari bishatse kuvuga ikibara wa Motari nyine Motari
iyo ndirimbo ni sawa. None se nkubu ubonye management wayemera ko bwanje management dategwa n'uburyo bashaka duhanamo nta kibazo. Mu managing nta kibazo. Oya big man wena ngo nabyende ninde mukunzi urifuza umuhungu umeze ute umeze gute byose wubaye imana. Yego wubaye imana. Yego ukunda abantu. Ukunda abantu. Uzankundira for me. Yego ikindi ikindi n'amafaranga ushaka. Ya atapfa kuba azi gukora nubwo yafite nanjye ndi umukozi kuba akunda gukora. Ibi ngibi se uri seriye koko cyangwa n'ibyaha bindi byaha? Sure. Serious. Umuntu udukurikiranye ku ijana kane igice kimwe ushaka umukunzi anceho nguhe nimero yawe aguhamagara. Big man. Urashaka iki? Yego cyangwa oya kugira ngo byumve neza atagira n'uza kugira ngo nabyanze. Urikiniraga? Simbizi. Ntabwo ubizi? So iyo umukobwa avuze ngo simbizi hari ikintu biba bisobanuye. Ubwo niba uri umuhungu aba ategereje ko abanza akamureba akareba niba ari type iwe. Niba yakora iki? Muraseka. Njyende type yawe cyangwa ntabwo ari type yawe? Ame. Amena. Big man type yawe? Big man. Ntabwo byabaho. None se baranyemereye ho gasara. Action ndashaka mu Kinyarwanda ndashaka kumvikana tu njya mbona n'abandi bajandi barimo baraza kongurukirana umuziki n'umuhanzi wese uzi ko nubwo azi ko ndashyize indirimbo hanze. Yego ariko wenda azi ko nta muntu umuzi Better Begin ndamuzi nkurikirana muzike cyane. Ubu se ngiye uranze nari nkoze Big Man ufite indirimbo yitwa Igifu akagenda mubaze umuntu umwe. Yego kanze umurebe nawe ntago amuzi nawe ntago amuzi uretse nawe ntago amuzi ngiye kureba sibyo abantu bamaze kumureba ubwo ndahita ngereranya niba koko amuzi cyangwa ntago amuzi. Urakoze cyane. So ya ni tuduteganye kuraba yabe ryari wenda tubwire umuhanzi yaba umuhanzi cyangwa umuhanzi kazi ufatika wa wundi nyine ku buryo uzahita uzitura bintu. Yego nyuma ya motari nzakora kuraba ariko ntabwo ndamenya neza ariko nibyo ndimo nyuma y'indirimbo yitwa motari njya gusohora mu cyumweru gitaha. Ese indirimbo yitwa motari irimo sitori imeze ite? Sitori nyine ni ya motari. Kwa kundi bagira sitori zitabaho zo babeshya? Oya abamotari umumotari unkurikiye rwose bagira sitori zitabaho. Uko nivuga amasaha agiye kugera popa kofi itajemo motari ubwo abangurukanye nisanze najiwe ugaraga bendoba nyungwigare tantara ya nisanze mu rukundo na motari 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 take me higher motari. Ok wisanze mu rukundo na motari big man. Yeah gikeze bikubaho umumotari ugutwara yitwa ino kofi ukora imeze nabi hari n'abasanga baraye kwa abamotari. Iyi ariko ari byo noneho ejo bundi natoze umumotari dutangiye kwirira bamwira ngo kereka ninde hari iwanyu ndose mwana rero ntabwo ndi kubishyura neza ncumbikira tuje gusangira. So urumva ko ino ndirimbo nayo yari indirimbo nziza ntabwo turamu. Okay yego. So Beta hari ikibazo kigenda kibaho cyane cyane ku bakobwa b'abahanzikazi bakizamuka cyangwa aba igitsina gore nyine kiba kiri muri izi industry tuba turimo ikibazo cya ruswa ryo usanga ari ruswa y'amafaranga ryo usanga ari ruswa y'igitsina mu buzima byigeze bikoho kuva watangira iyi kariyeri yawe y'ubuhanzi. Yo ibyo ni ibintu bibaho ntabwo mu bwenge uvuga uwo ari we utangiye kwikoroza. Oya oya ni ibintu bibaho ariko akenshi nanone bitanabaho. Yego kuko nyine uwo ubuze intego yawe. Yego n'umukobwa wese wumva ko ko kugera kuri ko byavamo uko yatanze iyo ruswa y'igitsina aribeshye cyane kuko nabyo bigira garanti ushobora no kubikora gutyo ntibinaguhere. So ari ikintu abwira abantu bakunda muzike hari kuba ukunda muzike ni ukuba uyikora cyangwa se kuba uyikunda ariko ufite wenda niyo mpano yo kuririmba. Ni ibintu biba bitandukanye ushobora kuba uzi ko ukunda umuziki kuko uzi ko wawe ushobora ariko ntabwo biri ibintu byoroshye. Natwe nubwo abafana tugakuraje n'iki ntabwo tuba tuzi ko tubizi muzike iravuna ariko ibyo bintu bibaho byakubayeho yego cyangwa oya oya ntabwo birakubaho ntabwo byambayeho. Aka kanya uburyo umuntu wese aba afite icyo atekereza akavuga ati wenda ejo nibyuka imvura ikanyagira nzahita njya kwifubika
tekereza ko nibikomeho bizagenda gute cyangwa uzakora iki Shandy radio fighting is a fighting cyane bikomeye nago oh yeah nacyo na kimwe na naruswe nimwe yovuga ngo yitsindi natanga yenda ngo ngo nuko ngo bigende gutya so nkabaje mu tuvuge nko mu promoter cyangwa mu presenter utukurikira kano kanya kwafite nk'icyo gitekereza bati oh my god uramukobwa ni mwiza no mukobwa rimba neza ariko reka ngire icyo mwaka kugira ngo mufashe n'icyo mubwira icyo namubwira he gonna get shit from me that's gonna no cyo cyakunda yego hanyuma okay reka nkubaze na kabazo gasanzwe tum uramutse ugize amahirwe yo kugera super power kuba invisible cyangwa kugira izo go flying wahita mizi invisible why kuko invisible I can nina urumva ahantu hose ashobora kuba hari invisible yeah ariko nanjye nahitamo invisible shante sinibiki Sure. Now we turn our hand invisible. This seems so cool. Now the gender I have to talk about how you can gender. No, I'm a big man. Not gender.